Man, maze iminsi mbona abantu benshi mutera comment kuri video yanjye. Uwitwa Nyabirika Generation Farm yarampostinze, mutera comment uvuga ngo ibintu ndi kuvuga ntabwo mbizi, ngo nigize inkoma amashyi, ngo nigize umusesenguzi. Wowe wagacicu unyita umusesenguzi, uzi ibyo nari ndi kuvuga ibyo ari byo? Uzi impamvu nari ndi kubivuga? Kambaho ukuri mwashatse ko nkumva kuva kera. Urumva wowe uratera comment ukifata ukavuga ngo ndi kuvuga ubusa, ngo mba nanyweye ibiki? Mwa bicucu ko ari mwe mutera umuntu umutima mubi. Uzi ibintu nari ndi kuvuga ibyo ari byo? Uzi hari abaye kugira ngo mfatire video? Mwe murimo muragenda mu kigare, murimo guca igiti mugihagazeho, urumva? Kandi amashami yacyo azababwira. Urumva Biragiye, mba nsohoye video Rokete nyita kuri Element na Bruce Melody na Coach Gael, yarasohotse murayireba. Ariyo mpamvu nje kano kanya ngo mbateye imiriro namwe mwabarezi izo comments ntabwo nazitaho, ni ukuvuga vuga ubusa ngo nigize umusesenguzi. Njye ntabwo ndi nkoma amashyi, bro. Urumva, nzabicaza mwige. Urumva, uwitwa Fanta yanyandikiye message saa 10 z'ijoro nimugoroba, ambwira kubyira ndirimbo si ikosa. Ejo bundi ntabwo yari yavuye kuri YouTube, ntibayishubijeho. Urumva, ubundi se nkawe wamusenze ujya kunyita umusesenguzi ngo ndi gusesengura iriya ndirimbo si ikosa? Ubundi muzi neza ko ari iyande, ko mwabonye isohoka? Mwe baragenda bagasohora ibiganiro bakababeshya, urumva, bakabaharabika, bro, bakababeshya, man. N'indirimbo ngo si ikosa, ngo uyu muhanzi n'uyu n'uyu. Buriya Abanyarwanda hari ukuntu abana ba jama b'abasitari mu Rwanda bamaze kubagira nk'ibicucu, man. Mwe mwamaze gufatwa, ntabwo muzi ibintu murimo. Urumva, wowe umuntu arasohora ikintu, umuntu yakivuga kumva turi kumusebya. The Ben se dufike, Element se dufike? Ngewe nasomye message witwa Fanta saa 10 z'umugoroba, anyandikira avuga yuko ni ibintu by'ibanga ushaka kuyimenya. Ubundi ngewe ntabwo ndi nkoma amashyi, man. Ngewe nzabicuza mwiga. Urumva, message ivuga yuko iriya ndirimbo ntabwo ari iya Kevin Kade. Niyo muntu umuntu aza akaririmba indirimbo ngo, man, mva mbabwire, ngewe nashaka kubaho ukuri nipoye gake gake, soma kuri ka biyoni kanjye. Urumva, gake gake kanyenyeri, gake gake. Iriya ndirimbo si ikosa, nasohoye video nyivugaho, mutera comment ngo ndi kwibaraguzwa, ngo mba nanyweye ibiki. Sinaposheje se nkuko nabibonye se? Abajama baragenda bagasohora indirimbo, nanjye nayigura, man, nkayisohora nkayiririmba cyangwa nkanayiririmbisha nkishyura amafaranga. Mfite amakuru neza ko iriya ndirimbo ari iya Element, yaguzwe hagatangwa amategeko n'abakire bagiye bari hejuru. Ngewe nkoma amashyi yanjye, nkuru y'u Rwanda yanyibwiriye yuko iriya ndirimbo ari iya Element. Niyo mpamvu nje aha ngaha ngo abibaraguzwaga bavuga ngo ndi kwibaraguzwa, mwabarezi. Ubu nje aha ngaha imbere ya kamera nje kubibaraguzwaho gusa, nta kintu kinzanye aha ngaha kizima. Mwagiye mutekereza, man, ko muri abantu bakuru? Mwagiye mutekereza, bro? Nje aha ngaha nje kubabwira ubusa, kwibaraguzwa, man. Banjye mama nambabaje serious. Witwa Fanta amaye message nimugoroba mbwira ko ari iya Element. Element bamusinyishije bamusaba yuko yayiririmbamo nyuma yo kuyigura, habuze abahanzi bo kuyiririmba. Kevin kadafata indege, ategera Element indege ijya muri Tanzania, niyo bakoreye shoot ya mbere. Iriya behind the second yayo bagaragaje, ngewe mbivuyeho nabivuga neza. The Ben yari yanze kuririmba muri iriya ndirimbo, baramwishyuye, kuko uwitwa Kevin Kade ziriya nzozi yarotaga zo gukorana na The Ben indirimbo kuva kera abihiga. Njye kuri ibiganiro byo muri za 2012 mubirebe. Njye ntabwo ndi nkoma amashyi. Abantu bagenda banyibwirishwa ibintu uri kuvuga ngo urabizi, ngo baraje. Njye ntabwo bafite, bro, ngo baraje ngo bakwice. Ibi ngibi bigata bisa nk'ibiri kuba muri ino minsi muri showbiz nyarwanda kuri Yago na Jihad, nabo ngo mwabihaye. Wowe Jihad, niba bakubeshyeye, uzi neza ko ibintu bavuze atari byo, uri kurwana n'iki? Wazibye, wacecetse. Ha? Nubwo ngututse unyihanganire bro, ni umujinya. Wacecetse man, wacecetse bro. Niba bari kugutuka wacecetse, ushaka iki? Ha? Si ibintu byumvikana. Umuhungu witabaga rero abarusha ubwenge, yahereye kera bavuga Yago. Ruriya mutipe ngewe hari ibintu tugenda tuvugana umunsi ku munsi, urumva? Witwaye aragenda asohora video Jihad ngo ari kubikurikirana. Enda biwana uratwika koko, ari kubikurikirana mu cyumba yipobeye. Uwitwa Pondati Yusi ajya kubyuka abishyira kuri status mu gitondo, aramutamaza, imbuga zasaze, Yago baramufungishije, bijemo na riyo bigize gutya. Umu big energy, dore ko ari umu big energy, ababyutsa akubita imiriro hanze, amaroketi, ati: "Ndaje mbahugure, ndaje mbibamenyeshe byose." Nipowe abateye comment munuka, nzajya mbatamo simiro man. Ngewe ndaje mbicaze mwige, ntabwo ndi sikayiti ngewe, mubyumve neza man, ngewe ntabwo ndi sikayiti, ndaje mbatemo imiriro mwumve. Urumva, warangiza ukagenda wivugishwa ngo uriya muntu kuvuga ibyo atazi. Ubu urabona naje nkaza imbere ya kamera nje kuvuga ibyo ntazi wa musenzi we? Harimo amushaka ibimenyetso. Kevin Kade nyuma yo gusohora indirimbo bita Ndamutatamura, after party, muzi ibintu byabaye? Uzi amashusho yaririwe hariya? Agiye kuri Twitter yandikira The Ben amusaba ko bakorana indirimbo yitwa Si Ikosa. The Ben aranga, baramuhendahenda. Uwitwa Element zari inzu zikorana na The Ben. Urumva, ngiye mfite impuma amashyi yanjye, anyihariye amakuru neza yuko iriya ndirimbo ntago yapanzwe, ahubwo yaraguzwe, ishutingwa bitunguranye. Mwarangiza mukiha umuhungu w'abandi sha fanta ngo abashishura baririmba. Muzi kureba impano man? Mba mbabona nipowe ngewe ngahita mbirenza. Urumva, hari ukuntu ufata umuntu ugahita umwirenza man, njye nzanabirenza bro. Urumva bro, reba ndi nkoma amashyi. Ejo bundi umukiriya twarahuye hariya hirya, ankubita akaza, aravuga ati: "Umuhungu wanjye, wowe ujya ugenda." Avuga ati: "Njye ntabwo ndi nkoma amashyi." Aramenyereye ngo amaruswa, uzi amaruswa atanga hariya? Buriya nuzi namukoresheje bundi ku munsi wo gutora perezida. Barangiza bakaza imbere yanjye kuri kamera bigira abantu b'abahatari sha, ngo ni abafemesi, ngo ni abafemu. Namwe mwe mwamaze gupfa mu bwonko, niyo mpamvu mubona umuntu avuga bati ngo nuvuga uyu nabi. Witwa Fanta ku munsi wa kane n'ubanza ejo bundi yasohoye indirimbo zigera muri ebyiri yikurikiranyije. Umuhungu umeze neza, uri kurebwa cyane. Kandi gusa ikintu kimbabaza ni ukuntu muha agaciro injiji mukakima abantu bafite ubwenge, kandi muri kubireba namwe muri abanyabwenge. Ngo utagendera ngo baramvuga nabi, ngo baramvuga gutya. Njye narababwiye ngo nzajya mbatayemerera. Urumva, amakuru dukesha ikinyamakuru cyacu ku cyicaro cy'aba big mind, urumva, cy'aba big mind, dufite amakuru ko hari indirimbo nshyashya igiye gusohoka. Ngewe nyavuga ibintu navuze ku ndirimbo ya Kevin Kade na Element na The Ben yuko iriya ndirimbo atari nshyashya. Ejo bundi ntiyari yasibwe kuri YouTube, si habaye impaka, si yagarutse? Hari indirimbo igiye kugaruka rero ya Chriss Eazy n'uwo bita Juno Kizigenza. Amakuru muzamenya ubutaha. Undi batema imiriro koko, niba nabwo ugiye kumburanya umbwire nze nguteme imiriro roketi niba atamutana nimanuke. Kandi ngo ngiye mfuze n'ikiganiro. Cameraman, vanaho kamera. Wapi man, ujya banandakaza bano bareza hano, uzaza uyimbaze mbwira amakuru yayo. Si harwo muyizi, ni nshyashya. Noneho ngenza ati nzana n'abatema mwabasenzi.